mbega akarabo keza. Mbega akarabo keza k'ubururu. Oya, ntabwo ari ubururu, ni umutuku. Oya, uzi ko utazi amabara? Ni ubururu. Oya yewe, ni umutuku. Umva rata, kano karabo gafite irihe bara? Kano karabo ni umutuku. Hirwa yari yabikoze. Ntiwumva, nari nabikoze, ni umutuku. Kano karabo se gafite irihe bara? Ni umuhondo. Yego, mwabikoze. Ni umuhondo. Ngaho nimumbwire ibara ry'iki kibabi. Ntabwo ndizi. Ni icyatsi kibisi. Teta yagikoze. Ni icyatsi kibisi. Noneho ngiye kubabaza ikindi kibazo. Kandi munsubize. Nimunyereke ikintu gifite ibara ry'ubururu. Nta kibuze. Nanjye birananiye. Singira ibara ry'ubururu. Teta yambaye ikanzu y'ubururu. Uzi ko ari ibyo, nambaye ikanzu y'ubururu. Teta nibyo wambaye ikanzu y'ubururu. Bite Teta? Ni byiza, Hirwa waje ukamfasha kuzinga imyenda. Teta, ntabwo ari uko bazinga imyenda. Mama yambwiye ko mbere yo kuzinga imyenda ubanza kuyivangura ukurikije ubwoko bwayo. Buri bwoko ukabubika ukwabwo kugira ngo bizakorohere kuyishaka. Uzi ko ari byo Hirwa? Mu kugira isuku tujye